Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza mbaha ikaze mu biganiro byacu. ni turayishimiye Jean Paul mu kiganiro nabasezeranije mu kiganiro cyanyu cy'uyu munsi cy'ejo hashize kitohoza ku bijyanye n'amagufa yabonetse kwa Simbizi François ndetse na Madame Petronile Mukakarera. Reka rero dutange ibiganiro byacu muri aka kanya nyuma y'iyi ndirimbo. shaka radiyo iteme wumve radiyo iteme ni radiyo yacu ni radiyo yanyu radiyo iteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio iteme, écoutez la radio iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio iteme, c'est le centre et la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Radio Iteme, le pouvoir de la parole. radiyo iteme rero nongeye kubaha ikaze bakunzi bacu. nshimire kandi byimazeyo abakoze mu nganda rero ko nabyita kuri iyo ndirimbo, kuri ako karirimbo kazajya karanga ibiganiro byacu hamwe n'izindi nyine, ariko aka nako kaje kiyongera ku zindi ndetse ko kaba gusa kari aka radiyo iteme, nubwo mwari musanzwe mumenyereye n'izindi z'urunana. nk'uko rero nari maze kubabwira bakunzi ba radiyo iteme, ejo mu kiganiro cy'uyu munsi hari ku itariki ya 22 Ukwakira nibwo nababwiye ko nzabagezaho ikindi kiganiro kijyanye n'amagufa yabonetse kwa Simbizi na Petronile Mukakarera, Simbizi François na Mukakarera Petronile. aya magufa nababwiye ko ntazayashyira hasi. impamvu ntazayashyira hasi ndetse yenda bikazazana n'ibindi byinshi bishingiye kuri yo cyangwa se kubisa nayo, kubera akarengane abanyarwanda bakomeje gukorerwa bashaka kugira ngo basisibiranye ibyaha bya RPF inkotanyi. gukora ibyaha ni kimwe, ariko kugira ngo ugire, niba nabyita arrogance, niba nabyita ikintu cyo kwiyemera ku buryo ujya noneho gukora
ibirenze nko gufata nk'aba bantu Mukakarera nawe kandi ni umucikacumu wa jenoside, akaba ubu noneho aregwa icyaha cyo gupfobya ngo kudatanga amakuru cyangwa se ngo guhisha ibimenyetso. Ibindi ndaza kubigarukaho mu kanya. Mabengeza Betty wahoze ari umuyobozi w'akarere kiriya gice cya za Kivugizo, ni umwe mu bafunzwe ariko akaba ari n'umutangabuhamya w'iki gikorwa gihakana biriya byaha byose barimo kumureka, kuvuga gupfobya, ubwo ndavuga mu Kakarera Petronile ndetse n'abandi bafunganye nawe, harimo ba Mwesige, harimo n'abandi benshi. Abantu 6 bafashwe icyo gihe, ariko numvise ko hari n'abandi bagiye gushaka, nubwo mbizi neza ntashidikanya ko ibi atari urubanza ahubwo ari amatekinika barimo. Birashoboka ko abantu bazafungurwa, ariko koko byaba binakwiriye ko birirwa bajya no gufungwa cyangwa ko bamara iki gihe cyose bakiri muri gereza. Nshuti za radiyo Iteme ndetse banyarwanda mwese muzumva ikiganiro, cyane cyane abacikacumu ba jenoside yakorewe Abatutsi, ibi bintu leta irimo gukora ko ariko gupfobya, mwabikozeho ubushakashatsi mukabyamagana, mukagira ikintu mubivugaho, cyangwa se niba mutizera twebwe ibyo tuvuga mugakora iperereza ryanyu. Ese birakwiye ko ibintu byose, amagufa yose ari mu gihugu yitirirwa abacikacumu ba jenoside yakorewe Abatutsi, namwe mukaryumaho? Hari icyo bibamariye? Ese ejo bazakura n'amagufa muri za boucherie z'inka cyangwa se z'intama cyangwa se z'ibindi bikoko, bakajya bayaza kuyarundanya bakababwira ko ari amagufa y'abanyu yazize jenoside yakorewe Abatutsi? Bizabanezeza gusa kubera yuko bazanye andi magufa, ko ari testimony cyangwa se ko ari statement yuko interahamwe cyangwa abicanyi baba barabahekuye? Ibi hari icyo byabamarira? Kandi ko mbona ariho bigana. Niba ushobora gutaburura amagufa yose ukayita izina ushaka, tugaceceka tukarebera, ntabwo numva impamvu ibintu, numva ko ari ikibazo gikomeye cyane, haba ku rwego rw'uburenganzira bwa muntu, haba se no kuri ikibazo cya jenoside ubwayo. Nkibaza impamvu utashobora kugiha umwanya ukwiriye, tugihe uburemere gikwiriye. Erega haza ikinyoma kimwe kikazana ikindi, kikazana ikindi, ejo tukabimenyera tugasanga ntacyo bitwaye. Twaba dutandikiye he nabo bakora ibyo? Ayo magufa ndi bugarukeho mu kanya. Mukakarera Petronile, ba Mwesige, ba Mabengeza n'abandi barimo kuzira ubungu, barimo bakorerwa dosiye z'amatekinika, ntabwo ari amagufa y'abacikacumu ba jenoside y'Abatutsi. Ndaza kugaruka ko FPR ari n'abantu mbese bari, niba nabita baburi, niba ari iki, raporo za mapping zirimo zirasohoka. Hari abatangabuhamya benshi bari hanze bazi ubwicanyi FPR yakoze, aho yari maguye abantu abenshi b'Abahutu, ndetse izo manza zikaba zitaburana kubera za immunité Kagame afite cyangwa n'abandi babafatanya ibyaha bye. Ariko si ukubera ko bahakana yuko ibyo bintu byabaye, birazwi ko byabaye, byakozwe, ibyo byaha byarakozwe, ubwicanyi bwarakozwe, buri documente. Ni iki gishobora gutuma wihandagaza noneho ugahaguruka ukaza gufata amagufa uzi neza ibyayo, ukatangira kuyareboringa, ukashyiraho lebo? Ni nk'uko ushobora kugenda ukavuga uti, ugafata inyama cyangwa se reka mvuge inyama y'inkoko
ukayireboringaho ko ari ihene. Ntabwo ibyo bintu bishoboka, nta nubwo nzi ko wowe wabyemera uri umuguzi, kuko urabizi ko ibyo yenda yaba atari byo washakaga. Kandi noneho ngarutse ku magufa, ntabwo ikibazo Kagame arashaka kugira ngo evidence zose ziri mu gihugu abirunde bigire zero mu kintu kimwe, bizorowinge mu kintu kimwe. Nubwo natangiye mvuga ko abacikacumu nabyo bitabafasha na gatoya. Iyo ushobora kujya kuzana mu magufa ejo ukazacukura n'ay'ibikoko n'ay'iki yose ukagenda uyita ngo ni ayabazize jenoside yakorewe Abatutsi, sinzi ko hari umucikacumu ushobora kubyumva ubu ngubu bakumva ko ariya magufa bagenda bacukura hose. Hari uwambwiye ko azampa amakuru ya Ndera, nayo ndacyategereje. Hari ayo bagenda bose barundarunda, mukumva ko icyo ari ikintu cyo kwihanganirwa. Reka mve kuri ibyo yenda byo gusobanura cyangwa se no kuvuga outrage cyangwa se kubura ijambo ryiza nabivugamo ishyano rikomeje gukorerwa muri kiriya gihugu cyacu. Ese barimo barashaka kugira ngo bazimanganye ubwicanyi bw'inkotanyi bwa RPA, bavuge ko ayo magufa hararaye aba jenoside gusa nta bwicanyi bundi bwakozwe? Ntabwo numva impamvu biriya bintu ibuka mushobora kubirebera kandi mukumva ko bikwiriye, mubeshya ko ari mwebwe muharanira inyungu z'abacitse ku icumu. Reka ngaruke ku nkuru yanditse ku itariki 18 yanditswe na New Times y'u Rwanda, yavuga ko imibiri igera ku 100 yacukuwe mu myobo imwe yo mu rugo rwo kwa Simbizi François ndetse n'umugore we Mukakarera Petronile. Bakavuga ko yacukuwe mu gice cya Kivugiza muri village ya Mpano i Nyamirambo. Iyo magufa cyangwa se iyo mibiri bayicukuye kuri 15 bayishyira kuri shitingi, ndabyibuka, bayijyana ku ishuri rya Kivugiza, bavuga ko bategereje kuzayishyingura mu cyibahiro. Niba rero bagiye kuyitirira abandi ntumbaze ngo bagiye kuzishingira mu kwishingura mu cyibahiro. Reka yenda twizere ko ibi bishobora kuba ari urwiyererutso, yenda ari ukugira ngo babanze bazimangatanye ibimenyetso cyangwa se babanze bavuge batereka dufunge, ntabwo twacukura amagufa nk'aya ngaya muri uru rugo, niturangiza ngo tubajyane hatagize ababibazwa. Twazasobanura dute ko tutayacukuye mu gihe cyayo? Yenda hari bakavuga batereka tube tubabitse hariya, tuzagiye tubwiye ko iperereza ritabafata, bavuye ko babikoze yenda ari abantu bahunze badahari, simbizi. Kuko urubanza ntirushobora kuzajya imbere hariya ngo rutungane, kuko ubuhamye burakomeza kugenda buza, kandi tuzakomeza kugenda natwe tubwerekana uko dukomeza kugakira ahangaha kuri Radiyo. Tunakangurira n'abandi gukomeza kubutanga. Iyo New Times y'icyo gihe kuri 18 yavuze ko hari iyo mibiri ndetse ko abantu 6 bafashwe na RIB bakaba barimo kubazwa ibijyanye n'iyo mibiri. Nk'uko nabivuga ngitangira, bakaba bariho baregwa icyaha cyo gupfobya jenoside gikubiye mu kudatanga amakuru y'ibyo bita ibimenyetso no guhisha ibimenyetso by'iyo mibiri. Kandi mu by'ukuri Madame Petronile Mukakarera yarahamagaye, yigiye kwishakira ubuyobozi, arababwira ati hari amagufa ari ahangaha mu rugo rwanyu, mumbabarire mumbwire. Umudamu yarabivuze si ubwa mbere si kabiri, yagiye no kwishakira abayobozi, aravuga ati ibintu magufa ari ahangaha. Uyu mugabo simbizi, nabivuze mu gice cya mbere cy'ikiganiro hari ku itariki 18 z'ukwezi kwa 9 mvuga kuri aya magufa. Yari umuntu simbizi, yari umuntu wabarirwaga mu ishyaka MDR ya Faustin Twagiramungu. Ntabwo yari interahamwe, ntabwo yari muri MRND, ntabwo yari muri CDR, yabaga muri MDR Parmehutu. Nawe amakuru dufite avuga ko mu gihe
abatutsi bahigwaga, simbizi nawe kimwe na Batwagiramungu yari mu bahigwaga, ariko ibyo ntago, ndetse yaranahunze Kigali itarafatwa kuzageza Saint Andre Sainte Famille, ntumbaze icyo ngicyo cyo ntabwo kiri muri ibi bintu by'iperereza, ntabwo ari cyo narashingiyeho muri ritohoza, ndetse azana za Gitarama. Ibyo n'ibindi rero dushobora kuzagarukaho ikindi gihe bibaye ngombwa, ariko ntaho bihuriye n'aya magufa. Uyu mugabo simbizi yaje gutahuka, niba ntabwo gutahuka, yaje kugaruka i Kigali mu rugo rwe 1996. Ubwo nari maze kuvuga ko Madame Petronile we yashoboye kubwira ubuyobozi, ariko ntibatera agati mu ryinyo. Noneho 1996 nibwo simbizi yafunzwe. Hari byabanjirije mbere y'uko afungwa, nabivuzeho gato ariko reka mbigarukeho. 1994 ubwo Kigali yari imaze gufatwa mu kwezi kwa karindwi, simbizi yari umwe mu bantu b'abakozi ba kera bakoraga muri guverinoma, ariko akora muri BNR, pana guverinoma, akora muri Banque Nationale. Inkotanyi zivuye mu myobo ziraza zigeze muri BNR, ntizari zizi ibishobora uburyo bazakora amafaranga, ibi n'ibi iby'ubusahuzi bw'amafaranga. Nyuma yaho ibyo n'ibindi n'ikiganiro gitandukanye ukwacyo. Hari benshi bazi buriya busahuzi bwariye amafaranga, barimo Rutayomba Theogene, ndibaza ko ubwo yashoboye kugera hanze yenda nawe yazabivuga, ariko amakuru mbifiteho ni make cyane, ariko dushobora kuzayashaka arambuye. Uburyo BNR bagiye kwisahura amafaranga, bakajya babeshya ngo yatwawe n'interahamwe, kandi amafaranga yari afitwe n'abayobozi baba RPF. Noneho simbizi yari akenewe cyane nk'umuntu wagombaga kubafasha gusobanukirwa n'imikorere ya BNR. Ntabwo yari wenyine, hari n'undi witwa Colonel Minani yabaga muri RNC waje kwegura ku mirimo ye, ariko akivuga ko akiri umunyamuryango usanzwe. Uwo nawe yigeze guhunga. Amakuru ye ntabwo iperereza ryacu cyangwa iritohoza ryacu rishingiye kuri Colonel Minani, ariko bavuga ko yagiye muri Tanzania, yaba yarageze no muri Tanzania bakaza kugaruka nawe yijejwe ko azasubira mu mirimo, amaze no kumva ko yenda inkotanyi zamaze gufata ubutegetsi, umutekano wabonetse, nawe yaje kugaruka. Yazize bimwe n'ibya simbizi François nawe yagiye muri BNR, aza gufungwa, ndetse yaje no gushobora guhunga igihugu, ariko nk'uko nabibabwiye ntabwo iperereza rishingiye kuri ibyo, ariko nabyo niba ngombwa twazabigarukaho. Reka ngaruke kuri simbizi rero asubira muri BNR, ndetse akageza gufatwa n'amamodoka ku murugi we yanditseho Gendarmerie Nationale GDN, bakaza bakamwescorta bakamujyana kuri BNR, akabafasha gukora ibintu bya za frais de mission no kwigisha, ariko ariho anabazanye umuntu wo mu ngoma bashaka ko yigisha ubwenge n'ubumenyi bwe, wari uzi ibintu bya banki ariko atafite experience. Simbizi aramutraininga, cyangwa se bakajya bakora bareba ibyo akora, uko asinya, uko akora, azi ngo afite akazi. Kuva 1994 kugera 1996 nibwo yafunzwe. Iyo myaka ibiri binavugwa ko ari wajyaga kuri indege zitangiye kujya zizana amadovize mu Rwanda, ari mu bantu bagendaga mu bayobozi bakomeye FPR yakoreshaga, mu bayobozi nako b'ingenzi, kujya gufata amadovize no kuyakoresha icyo bagomba kuyakoresha, kuko bamwe ntibari bazi n'ibyari byo. Simbizi 1996 igeze baravuga bati ubu none huriya mwanya turawushaka, kandi dufite abantu bashobora gukora. Icyo gihe ndumva hari Mutembereza aribwo yari atangiye kujya muri BNR, cyangwa yaramaze kujya muri BNR, n'abandi. N'iri perereza cyangwa se ritohoza ntabwo rishingiye kuri Mutemberezi, nawe bibaye ngombwa twazamugarukaho, ariko bari bamaze gutegura abantu muri iyo myaka ibiri bazafata iyo administration bagasigamo bashaka, kubera ko iyo myanya nta kundi bari kwirukana abantu, nta kintu babahoye, nta bujura, nta ruswa, nta kunyereza umutungo, nta kintu bashobora
kubarega baravuga bati ubwo ari umuhutu reka tumurege ko yakoze jenoside. Nuko Simbizi yafunzwe mu maherere, nuko Corneille Minani yafunzwe mu maherere, baragenda bajyanwa muri gereza, baza kugeraho cyakora babura babashinja. Simbizi we aza kuguma muri gereza aho yarwariye, agafungurwa. Amaze gufungurwa banza yarabaye mu rugo nk'iminsi 2, asubira muri CHK agapfirayo atamaze kabiri. Mwumva ko karengane uwo mugabo yagiriwe, mwumva ko karengane uwo muryango wagiriwe, kubera umwanya gusa bashaka gutanga. Ntibyari bihagije kuvuga ngo va mugende, bati ahubwo turakurega jenoside. Gacaca yarabaye nyuma gato amaze gufungwa, urubanza rwe bambwira ko rushobora kuba rwaramaze iminsi 3 cyangwa se nako rwarabaye inshuro 3 cyangwa 4. Igihe cyose bahamagaraga ku rubanza rwa Simbizi François, ntabwo higeze haboneka umutangabuhamya cyangwa umushinja n'umwe. Nta rubanza yigeze ashiraguma muri izo byo mu nkiko aho yarafungiwe, ariko nabwo aza kurekura. New Times ijya kubeshya yo ivuga ko Simbizi François yakatiwe agapfira muri gereza. Siko bimeze, bafite impamvu barimo bashaka kugoreka iyo case. 2002 baje gucukura ayo magufa. Hari umuntu kuko nyine uwo mudamu yakomeza guhamagara abwira ati ayo magufa Gakire Aimable. Gakire Aimable akaba ari umwana w'uwahoze ari depite muri guverinoma ya mbere ya FPR witwa Kabageni Venantia. Uwo akaba kandi avukana na Odette Nyiramirimo. Ubwo ndashaka kugira ngo mbabwire ko badashobora kubura ibimenyetso niba babishaka, niba bashaka gukora justice. Ubwo ndabwira umucamanza Eric, ntaramenya irindi zina rya kabiri, n'umushinjacyaha Uwera Alice, nabo mu gice cyacu cya 3 cy'ikiganiro nzabagarukaho. Niba mushaka koko kumenya aho bipfira, niba mushaka kumenya amakuru kuri izi gace, ku birego biregwa abantu 6 bafunzwe, niba ari uko batatanze amakuru. Madame Mukakarera Petronile yatanze amakuru, baza gucukura baherekejwe, barangajwe imbere n'umugabo umusore nako icyo gihe witwa Gakire Aimable, akaba ari uwo mwana w'umusore nyine uvuka kuri Venantia Kabageni, uwo mwene nyina wabo akaba ari Odette Nyiramirimo. Ibyo yavuze kuri Sabagina sinibaza ko none hazaza ahangaha agahagarara kuri abo ngabo. Muri 2000 nako bamaze gucukura, batangiye gucukura bageje hagati ko ngo bafite ya miti babanza gusukamo kugira ngo barebe uko boroshya muri kuvanaho imibiri y'intumbazi ko babigenza. Basanga abo bantu bazirikiye amaboko inyuma, bareba uburyo bagiye bapfa, baravuga batabana ntabwo ari abacikacumu ba jenoside, ahubwo abantu bapfuye izindi mpfu, ntabwo ari uko interahamwe zicaga. Yifatisha telefone aragenda, ibyo simbitindeho narabivuze ubushize, aravuga ati amavuta niba ari imiti ngo irashize ngo musubizeho ngo tuzongera tugaruke ikindi gihe. Amaze kubona ko ari by'ibindi by'inkotanyi. Televiziyo yasuye urwo rugo muri icyo gihe cy'ayo magufa cy'iyo mibiri, ariko hari hakiri kare babona ko bishoboka ko bashobora kumenya iyo mibiri n'amasura yarimo, bahitamo kutagira icyo bakora icyo gihe. Umwe mu batwandikiye bumvise ibiganiro byacu yaravuze ati bamwe mu bantu, abo bantu bapfiriye aho ni abantu b'abahutu bari baturiye mu bice bya Kivugiza, benshi barokotse, bamwe ni n'inzirakarengane, abandi birashoboka ko yenda baba baragizemo uruhare, atariko umuntu ubizi ndetse wabigizemo uruhare ni uwitwa Patrick wo kwa Karamaga,
ngo iwabo ni abantu bashize barabacikacumu ariko ngo barashize bose, we yari umucikacumu ngo yabaga mu Nkotanyi, ngo yaraje ngo niwe wazanaga n'abantu bakica ngo barihorera ngo kuko ngo iwabo barashize bose. Bato Patrick uyu munsi mu wanyandikira arambwira ati ubu asigaye yibera i Burayi ntabwo akiba mu Rwanda. Ati niba bashaka rero kumenya amakuru ya ziriya mfu, abo kubaza abo ni benshi, kuko muri iyo gacaca igihe bazaga hari abantu benshi baza kwitabira gacaca. Hari n'abafande benshi bari baturiye hafi aho, barimo ngo abitwa bafande Matayo Batungu, akaba ari mukuru muri umuna witwa Colonel Gashumba, hari Major Agaba wakoraga muri Etat Major, hari Mukabarisa Donatire Nyirakigage, ngo uyu murabizi ko ari we umukuru w'abadepite, hari ngo witwa Kapitene Gakuba, ngo akaba yarabaga muri police militaire cyangwa bari yamwita MPs, military police. Hari Betty Mabengeza wari uyoboye kariya karere kandi ubu nawe umunsi arafunzwe. Hari Rwigema Pierre Celestin, icyo gihe yari muri primature arabizi kuko iyo case arayizi, avuga ko we anayifiteho n'ubumenyi haba mu rwego rw'iperereza cyangwa se ku rwego rusanzwe, kuko yabaga nawe muri ayo mashyaka kandi uwo mugabo aramuzi, uwo mugabo François. Ibyo rero ati hari n'undi muntu witwa Yavani, ati kandi uwo Yavani we n'uyu munsi Yavani akora mbabarire, Yavani akaba ari umujera ngo w'amasitasiyo y'uwitwa Gatera. Atari uyu nawe aba ari idegembya kimwe na Bagakire, ndetse Gakire bivugwa ko ashobora kuba ari we ukora akazi ko kureba maintenance y'imodoka zo muri presidence, nawe azi uko ayo magufa yari yagiye gucukura, ni wari unakuriye n'abayacukura, ariko akaba yaragororewe kujya muri presidence kubera uburyo yakingiye ikibaba FPR kugira ngo itaza gutamazwa. Ubu rero abafunzwe barimo barabakora dosiye z'amatekinika. Navuze ko iyi dosiye ntazayishyira hasi, nzakomeza kuyivugaho gihe ukuri kujya hagaragara. Igice cya gatatu ntegereje kuzagikora ubwo aba bantu bazaba bagiye mu rukiko, cyane cyane ko témoignage zimwe tuzavugana n'abantu cyangwa twanavuganye n'abantu bazaduha ubuhamya bazi neza igihe bazaga gucukura hariya, kandi bazi n'ababizi bazi neza ko nariya magufa ayo makuru bayatanze, ahubwo leta yari itarashatse kuyacukura kubera ko babaga bataramenya uburyo bakwivana muri kiriya kibazo. Ariko leta itabizi ibyo byaba ari kimwe, ariko kubibizi kuba ishobora kubibizi yarangiza ikirengagiza ahubwo igafunga abantu, bikwereka bya bintu bya FPR by'uburyo iha agaciro ikiremwa muntu, uburyo iha agaciro uburenganzira bwa muntu, kugira gusa ngo yivane mu kimwaro, igashaka kuya gushinja imanza, ejo bakongera bakabarwanira muri gereza bagapfa, nk'uko na Simbizi François nawe yapfuye, kugira ngo hatazaboneka batanga ubuhamya kuvuga ukuri kuri kiriya kibazo. Reka nizere ko yenda ibi ari ukugira ngo biyererutswe, bazabarekura urubanza rukazapfira muri ubwo buryo gusa ntibarukurikire. Ariko nk'uko nabo badashaka kururekura, nanjye navuze nta rugaruru gusa, kandi ndakurahiye ko ibi bintu bitababaje buri muntu wese, sinzi niba hari ikindi twagombye kuba tunakora, nta bundi buvugizi twagombye gukora. Niba ushobora gufata umuntu gusa kubera ko ushobora kumufata ukamushyira muri gereza akamara amezi angana gutya, umukecuru umucikacumu n'abandi bari kumwe nawe, ubizi neza ko ariya magufa ntaho ahuriye nayo, ariko gusa ngo kugira ngo wivane mu kimwaro bugererutse. None se ko mwayatwaye, ko mwayajyanye kivugiza, ko nayabonye kuri shitingi, mwaretse abo bantu bagasohoka? Ngibyo rero by'uyu munsi nashaka kubagezaho kuri ayo magufa. Ikiganiro cyacu cya gatatu kizakomeza mu minsi iri imbere, aho tuzakomeza gukurikirana ruriya rubanza. Ubu rero bakaba baragiye mu rukiko, baracyatekinika, ntibarajya ahagaragara, ariko dufite ubuhamya nabwo tuzakomeza gutanga bw'abantu bagiye badusangiza, ariko nahisemo kuzajya mbikora mu byiciro kugira ngo uru rubanza rutazasaza tujye tujyana na leta uko ikomeza kurusunika imbere.
muraharyana rero mukomeze mukurikira ibiganiro bya radiyo iteme mwari kumwe nanjye Jean Paul muri ikiganiro cy'itohoza ku magufa yabonetse kwa Simbizi François na Petronile, amagufa ya basirikare ba RPA bahunze abavictime bayo hariya kurya nyuma no kukivugiza, ariko bakaba bashaka kuyitirira ngo n'abacikacumu, ndetse abacikacumu bakababwira ko bagomba kurira bakayaririra kandi mu by'ukuri ntaho bahuriye nayo. Ndasaba abacikacumu kwamagana iki kintu bivuye inyuma. Mugire weekend nziza rero naho ubutaha. shaka radiyo iteme wumve radiyo iteme, ni radiyo yacu, ni radiyo yanyu. Radiyo iteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio iteme, écoutez la radio iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Radio iteme.